iyi ni raporo ya mbere, ni raporo ikomeye cyane mu mateka y'u Rwanda n'u Burundi, kuko ni raporo ya mbere yatanzwe n'igihugu cy'Ububiligi yikorera umuryango w'abibumbye. Ibyo ndagira ngo nongere mbyibutse kuko ni ikintu gikomeye cyane, kuko ni ikosa rikunze gukorwa mu mateka y'u Rwanda n'u Burundi, aho abantu bavuga ngo u Rwanda rwabakoronijwe n'igihugu cy'Ububiligi, u Rwanda rwabaye koroni y'igihugu cy'Ububiligi. Ibyo ntabwo ari byo. Igihugu cy'Ububiligi cyayoboye u Rwanda mu izina ry'umuryango w'abibumbye w'icyo gihe, biturutse mu masezerano yarangizaga intambara yo ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatandatu 1919. Mu masezerano Ububiligi bwari bwahawe, cyangwa se mu nshingano Ububiligi bwari bwahawe, bwagombaga kugeza ku majyambere no guteza imbere ibyo bihugu kugeza ibyo bihugu bibonye ubwigenge. Ni nayo mpamvu rero bagomba gutanga raporo ya buri mwaka. Raporo muzabibona, izi raporo n'ubwo ni raporo zuzuye, zivuga ibintu byose n'ubuzima rusange. Iyi rero akaba ari raporo ikomeye cyane, kuko ni raporo ya mbere igihugu cy'Ububiligi cyahaye umuryango w'abibumbye, ikaba ari naho Ububiligi bwemeye ku mugaragaro yuko bwemeye iyo manda, bwemeye iyo ndagizo bwari buhawe ku Rwanda n'u Burundi. Ikindi ni uko nk'uko mubibona, muri icyo gihe, haba kuva ku gihe cy'ubukoloni bw'Abadage no kugeza mu gihe Ububiligi bwayoboreraga u Rwanda n'u Burundi umuryango w'abibumbye, u Rwanda n'u Burundi byari intara imwe, byitwaga Rwanda Urundi. Niko byari bizwi, ni nako byari byanditse mu rwego rw'amategeko, Rwanda Urundi, nk'intara imwe. Ibyo rero iyi akaba ari raporo yerekeranye n'ibyo Ububiligi na raporo Ububiligi bwatanze ku mwaka w'1924. Muri iyi raporo rero tugiye kurebera hamwe Ministre des Colonies witwaga icyo gihe Henri Carton aravuga ati: mu izina rya guverinoma y'Ububiligi nejejwe no kugeza ku nama y'umuryango w'abibumbye raporo iri ku mugereka ku byerekeranye n'u Rwanda n'u Burundi mu mwaka w'1924. Muri iyo raporo rero igizwe n'ibice bitandukanye. Murabona ko igice cya mbere ku ipaje ya 9 ni ukwemera manda, Ububiligi bukemera manda bwahawe. Mu gice cya kabiri bakerekana ubuyobozi bw'Abanyaburayi muri komisariya y'umwami w'Ababiligi. Hanyuma igice cya gatatu hakaza ibyerekeranye n'umubano mpuzamahanga n'imipaka, relation extérieure frontière. Muri ako gace hakazamo ibyerekeranye n'umubano w'u Rwanda n'u Burundi n'ibihugu bituranye, hakaza ibyerekeranye na Kongo Mbiligi, hakazamo agace kerekeranye n'intara ziyoborwa n'intara z'Ubwongereza. Hanyuma hakaza n'imibanire hagati y'Abanyaburayi batuye mu Rwanda no mu Burundi. Hanyuma muri gice cya 4 hagakurikiraho ibyerekeranye amategeko n'imiyoborere. Niho hazamo imiyoborere rusange, inzego z'ubuyobozi rusange, hakazamo les finances douane, uvuga ibyerekeranye n'imari na za gasutamo, hakazamo ibyerekeranye na politique indigene, uvuga uburyo Abanyarwanda cyangwa se abenegihugu bayobowe, hakazamo ibyerekeranye isuku, ibiro by'Ababiligi, hanyuma n'amategeko n'ibyemezo by'umuyobozi w'u Rwanda n'u Burundi. Hanyuma hakazamo na politike ireba abenegihugu ku gice cya 5. Bakanavuga ibyerekeranye
n'uko abaturage bahagaze, bakavuga umubare w'abanyaburayi barimo, bakavuga umubare w'abera barimo, bakavuga umubare w'abavutse ku moko atandukanye bita Emirate cyangwa se Métis, bakerekana umubare w'abanyaziya bahari n'abandi bantu bita ngo abantu de couleur, ubwo n'abatarabirabura, hanyuma bakavuga n'abirabura kwabo bonyine. Muri icyo gihe mu birabura kwabo bonyine bavuga abenegihugu, ubwo ni Abanyarwanda n'Abarundi, hanyuma bakavuga n'abandi birabura nk'ababaga bavuye muri Congo, muri Tanzania n'ahandi. Hanyuma muri iki gice, mu gice cyerekeranye n'ibyerekeranye n'imari, niho berekana ibyerekeranye amategeko agenga umusoro, bakerekana amafaranga yinjiye mu gihugu, uburyo yakoreshejwe, bakerekana ibyerekeranye ingengo y'imari, za budget n'ibindi. Mu gice cya kane, cyerekeranye n'ubucamanza, bakavuga uburyo imanza zicibwa, bakavuga uburyo hariho inzandiko z'inzira zemera abantu gutembera mu gihugu, bakerekana ibyerekeranye n'ubucamanza n'imanza n'ibindi. Baravuga ku bintu byinshi, bavuga ku byerekeranye n'ibintu by'iteganyagihe, bakavuga ibyerekeranye n'imvura, bakerekana uko byari bimeze, bakavuga n'ibyerekeranye n'isuku y'abaturage, y'Abanyaburayi, y'abirabura kavukire, bakerekana imibare muri rusange, ubona ko bavuga n'ibyerekeranye n'amadini, bakavuga ibyerekeranye n'amadini ya gikristu, y'abagatolika, bakavuga ibyerekeranye n'amadini y'abaprotestanti, bakavuga ibyerekeranye n'abadivantisiti b'umunsi wa karindwi, bakavuga ibyerekeranye n'iby'idini rya Kisilamu, bakavuga ibyerekeranye n'amashuri, bagatanga imibare y'abanyeshuri, abiga n'ibindi. Nk'uko mubireba muri iyi raporo harimo ibintu byinshi. Hanyuma bakerekana n'imirimo bazakora, bakerekana imihanda izubakwa, umuhanda uzava Uvira ujya Bukavu, umuhanda mu Rwanda, i Burundi, bakerekana imyubakire ya Usumbura, icyo gihe Bujumbura bayitaga Usumbura, bakerekana ibiro byabo bazajya bakoreramo, imyubakire yabyo. Hanyuma bakavuga ibyerekeranye n'amafuru, cyangwa se amafuru akora amatafari, amabarizo n'ibindi. Hanyuma bakerekana ibyerekeranye n'itumanaho rijya i Burayi, rijya muri Congo, itumanaho rijya muri Tanganyika, rica muri Lake Kivu cyangwa se muri Tanganyika, mu kiyaga cya Tanganyika cyangwa se mu kiyaga cya Kivu. Bakerekana imihanda, uburyo portage n'ibira abantu bahekaga abandi ku ntugu cyangwa se mu ngobyi, bakerekana n'uburyo amaposita akora muri rusange na za telegaramu. Hanyuma bakerekana ibyerekeranye n'ubuhinzi, umuco n'iby'inka. Mubona ko iyi raporo iyo uyisomye uhita umenya uko u Rwanda rwari ruhagaze mu 1924. Iyi raporo igizwe n'amapaje hafi 60. Nk'ubu hano baravuga bati Usumbura hari umwana administrateur umwe, hakaba n'abakozi babiri. Gitega hari umukozi umwe, i Nyanza hari umukozi umwe, i Muhinga hari umukozi umwe, i Ngozi hari umukozi umwe, mu Kayogoro hari umukozi umwe, mu Ruyigi hari umukozi umwe, Bugarama hari umukozi umwe. Bakerekana ko Kigali hari umukozi umwe, i Nyanza hari umukozi umwe, Akanyaru hari umukozi umwe, mu Ruhengeri hari umukozi umwe, Kabaya hari umukozi umwe, Gatsibo hari umukozi umwe, Rukira hari umukozi umwe. Bakerekana umubare muri rusange w'abakozi b'Ababiligi bari mu Rwanda, avuga ko hari abakozi ba leta 29, hari abakozi 7 bashinzwe iby'ubucamanza, abakozi 8 bashinzwe ibyerekeranye amacapiro, abakozi 10 bashinzwe ibyerekeranye
n'iby'ubuganga n'abakozi 11 bashinzwe ibyerekeranye n'imirimo ya leta n'ingufu, n'abakozi 5 bashinzwe imirimo isanzwe y'uburezi, kwigisha mu buhinzi se cyangwa n'ibindi. Muri raporo nayo mushobora kubona kuri blog yanjye, ni raporo irimo ibintu byose byinshi cyane. Umuntu ushaka kumenya uko u Rwanda rwari ruhagaze n'u Burundi byari bihagaze mu mwaka w'1924, ahita yumva neza amateka y'u Rwanda, atagombye kwirirwa asoma n'ibindi bitabo. Njye niko mbibona. Urugero nka buno baravuga ko mu mwaka w'1924 ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 mu 1924, mu Rwanda no mu Burundi hari abanyaburayi 296. Muri abo 132 bari mu Rwanda, 164 bari i Burundi. Bakavuga ko imibare yiyongereyeho abantu 24 ubu bagereranyije n'umwaka w'1923, ndetse bakavuga ngo havutse abazungu 6 hapfa 2. Mu byerekeranye n'igitsina bakavuga ko harimo abagabo 200, hanyuma hakabamo abagore 94. Mu bajya kuvuga ubwenegihugu bw'abanyaburayi bari baravuga ko harimo ababiligi 174, harimo abafaransa 48, abahorandi 19, abadage 18, abagereki 11, abasuwisi 9 n'abataliyani 5. Hanyuma bakayerekana uko muri buri gihugu byari bimeze, bagiye batandukanyije uko bimeze. Hanyuma bavuga rero, bakavuga mbese n'abantu bavutse ku bazungu n'abirabura, bavuga yuko hariho 26 milâtres 26. Muri abo abenshi bari mu Rwanda, 6 bari i Burundi. Impamvu nta yindi nuko babamburaga ababyeyi babo bakajya kubareresha muri groupe scolaire Save ahitwa Gastrida icyo gihe. Niyo mpamvu mu Rwanda mwana no hariho abo bana bavutse ku bazungu na b'imvange muri make. Bakavuga rero n'umubare w'abanyaziya bari bahari n'abandi batari abanyafurika bita, muri abo harimo 283. Muri abo harimo les Rwandais, les Indiens, abahinde, abarabu. Ubona ko abarabu nibo bari benshi, hagakurikiraho abahinde. Niyo mpamvu mbereka video nkabereka raporo muri rusange kugira ngo namwe mwirebere, ushobore kuhagarika ishusho hanyuma nawe wisomere. Ushatse gusoma nicyo mbikorera, kuko ntashobora gusoma ibintu byose. Rero nari ngeze kubitureba, ni ibyerekeranye n'abaturage n'umubare w'abaturage mu Rwanda icyo gihe. Hano ndabanza mbisome mu Gifaransa kugira ngo mbisobanure kuko ni amakuru akomeye. Les autochtones ni ukuvuga abenegihugu basangwa butaka muri make, ari bo banyarwanda bose muri rusange, ni ukuvuga aba bazungu basanze mu Rwanda no mu Burundi. Baravuga bati le recensement de la population, vu la densité de celle-ci, n'a pas pu être terminé. Cette tâche est trop considérable pour qu'elle puisse être menée à bien par les quelques 30 Européens qui constituent le personnel territorial. Aussi, des secrétaires indigènes que l'administration a attachés aux divers postes ont reçu, indépendamment d'autres attributions, la mission de s'en acquitter sous le contrôle de l'autorité européenne. Dans le Rwanda, ces auxiliaires, qui sont déjà au nombre de 44, avaient recensé au 31 décembre 543 466 individus, parmi lesquels 128 106 Hutus adultes, 144 945 femmes et 139 717 enfants, si l'on considère qu'au cours de l'exercice écoulé,
231 976 indigènes se sont acquittés du paiement de l'impôt et que ceux-ci ne représentent guère que la moitié des contribuables, l'on peut évaluer à 2 millions la population totale du Rwanda. Bavuga ko nabivuze mu yandi mavideo nacijeho mbere ko mu by'ukuri abadage n'ababiligi bajya kuvuga ngo abatutsi ni 15 cyangwa se 14, abahutu 85, abatwa ni bagera no kuri 1%. Nababwiye mbere mu yandi mavideo naberetse ko ibyo cyari icyitegererezo, nta barura rusange rigeze ribaho. Aha rero mubonye muri raporo, mberetse muri raporo y'umuryango w'abibumbye, raporo yiyandikiwe n'ababiligi bo ubwabo, ivuga ngo ibarura rusange ry'abaturage uhereye ku bucucike bwabo ntabwo ryabashije kurangira. Uyu murimo, iki gikorwa ni igikorwa gikomeye cyane ku buryo kidashobora kurangizwa n'abanyaburayi 30 bagize umubare w'abakozi ba leta y'Ububiligi mu Rwanda. Niyo mpamvu abanyamabanga babirabura bakora mu butegetsi bw'Ububiligi nabo basabwe nabo gukora ibikorwa by'ibarura bakabyongera ku mirimo yabo. Mu Rwanda abo bakozi bagera kuri 44 bamaze ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 mu 1924 bari bamaze kubarura abanyarwanda 543,466 n'ubwo igice cya miliyoni. Muri abo 128,106 bari abahutu bakuze, 144,945 bari abagore, 139,717 bari abana. Noneho bagahera kuri iyo mibare bakavuga ngo iyo rero uzi neza yuko mu mwaka ushize abanyarwanda 221,975 bivuga munsi y'ibihumbi 150 bishyuye umusoro, kandi abo ngabo bakaba benda kungana n'icya kabiri cy'abantu bashobora kwishyura umusoro. Niyo mpamvu bavuze ngo ubwo uhereye kuri iyo mibare ushobora kuvuga ko ukagenekereza ukavuga ko abanyarwanda mu mwaka w'1924 bakabakabaga miliyoni 2. Noneho bagahera bakavuga ngo mu Burundi rero dans le Burundi, des recensements partiels entrepris dans certaines régions permet de conclure que le chiffre global de la population de cette résidence n'a pas été sous-estimé lorsqu'il a été dit qu'il n'était pas inférieur à 3 millions d'habitants. Bishatse kuvuga ngo mu Burundi mu mabarura atari rusange yabayeho ngo ahamya ko batibeshye mu gihe bavuga ko abaturage b'u Burundi batari munsi ya miliyoni 3. Uvuga ngo ababiri bavuze ko mu mwaka ku itariki ya 31 Ukuboza 1924 abanyarwanda miliyoni 2, abarundi nabo bakaba miliyoni 3. Dans les deux régions, la population est en voie d'accroissement au cours de l'année. Il y a eu des disettes de vivres. La saison sèche s'étant prolongée, outre mesures, mais grâce aux mesures prises, il n'y en a pas eu de victimes.
bakavuga yuko muri uwo mwaka habayemo n'inzara nubwo bafashe ibyemezo ku buryo nta bantu ngo baba barapfuye muri icyo gihe. Ariko icy'ingenzi nashaka kwerekana uko mu mwaka w'1925 Ababiligi bakoze raporo bakavuga ko Abanyarwanda bakaba miliyoni 2, Abarundi bakaba miliyoni 3. Mubona ko Abarundi basumbaga umubare Abanyarwanda. Muri iyi minsi Abanyarwanda n'Abarundi benda kungana, niba Abanyarwanda badasumba umubare Abarundi. Ibi nabyo rero murabona yuko baravuga ibyerekeye na budget, bakerekana amafaranga yagiye yakwa mu buryo butandukanye. Ntabwo gusaba kugira ngo niba ushaka kugira ngo birebe neza reba video, ntabwo ibintu byose nabisoma, niyo mpamvu mbashyiraho amashusho y'ibyanditse kugira ngo namwe mube mwabihagarika murebe n'imisoro. Barerekana ku byerekeranye abantu naho ibintu byacaga, haba ku byambu bya Kigoma, bya Dar es Salaam, byerekeranye amaposita, bakerekana amafaranga yagiye aturuka, abayishyuye, abayatanze, harimo amakuru menshi ateye ubwoba. Abantu rero muzi igifaransa na izi raporo ziboneka no mu Cyongereza, urabona ko budget ingengo y'imari yo muri uwo mwaka w'1924 yari miliyoni 1,700,000 by'amafaranga y'amabiligi y'icyo gihe. Hanyuma rero hano nshaka kwerekana ibyerekeye n'imisoro yari iri ku Banyarwanda n'Abarundi. Muri iki cyerekeranye n'imisoro bavuga ko imisoro yashyizwe mu 1923 ku bantu bari batuye ibyitwaga imijyi. Umuntu yasoraga amafaranga y'amabiligi 15, abari batunze inka n'abari batuye mu bibaya by'ikiyaga cya Tanganyika na Rusizi bo bakishyura amafaranga y'amabiligi 10. Hanyuma abari batuye kuri poste za Busumbura, Nyanza na Rumonge bo bakishyura 5. Hanyuma rero abandi bose basigaye bakishyura umusoro w'amafaranga y'amabiligi 3 n'igice cy'ifaranga. Hanyuma bakagenda berekana ko muri iyo myaka amafaranga bakiriye mu Rwanda n'ubundi yarengaga miliyoni 2 zirenga z'amafaranga y'amabiligi. Nk'uko bavuga à la fin de l'année, le total de recettes effectuées s'élevait à 2 133 824 francs belges. Hanyuma bakerekana ko les contribuables versés pendant l'année sans tenir compte des exercices, ils avaient payé tant, l'augmentation de près de 20%, le Rwandais est intervenu pour, et le Rwanda est intervenu pour. Dans le Rwanda, la perception se fait à partir des secrétaires indigènes. Dans le Burundi, la perception continue à se faire dans les postes et pendant quelques jours par mois. Les indigènes sont convoqués à date fixe et les sous-chefferies sont appelées dans un ordre toujours identique. Aha naho hari ikindi kintu kirimo nshobora gusobanura, nuko baravuga ngo mu byerekeye n'imisoro muri aya mafaranga arenga miliyoni agera kuri miliyoni 2 n'igice yavaga mu misoro y'Abarundi n'Abanyarwanda. Avuga ko Burundi icyo gihe bwatangaga agera kuri miliyoni 1,700,000, u Rwanda hagatanga miliyoni 1 gusa. Mu Rwanda imisoro yakwaga n'Abanyarwanda, nibo bakoreshwa mu kwaka imisoro. Iki ni ikintu gikomeye cyane. I Burundi ho Abarundi bajyaga ku biro gusora basoreshwa n'abakozi b'Ababiligi. Icyo ni ikintu gikomeye cyane muri rusange. Mu Rwanda
abanyarwanda nibo bakoreraga leta y'Ububiligi bajya gusoresha abandi banyarwanda. Mu Burundi ho abarundi bajyaga ku biro by'Ababiligi bagiye gusora. Icyo ni ikintu gikomeye mu mibanire y'abanyarwanda, nuko muzi imisoro byagendaga. Hano rero murareba kuri iyi taburo barerekana neza imisoro aho ituruka i Burundi muri 1924, mbere mu 1923 ayo bari batse, ubona ko imisoro yiyongereye cyane. Hanyuma mukareba ko mu 1920 abasoraga 15, abasoraga 10, abasoraga 5, abasoraga 3 n'igice uko bangana n'ibindi. Rero nayo ni amakuru akomeye yerekana ubukungu bwa byerekeranye n'imisoro n'abanyarwanda no mu gihe cy'imitegekere y'Ababiligi. Hanyuma rero berekana n'inzego z'ubucamanza, bakerekana n'abantu baciriye imanza, izo gupfa 9, izasubiwemo n'ibindi, n'abagiye bababarirwa, bakerekana n'ibyerekeranye n'ubucamanza bw'icyo gihe uko bwakoraga, ibyo babunenga, uko bwagendaga muri rusange. Ibi nabyo ni ibintu byo gusoma kugira ngo umenye ko icyo gihe abantu bacaga imanza. Bakerekana abantu bari muri prison mu Rwanda hari 42, mu Burundi hari abantu 263 bafunze, bakavuga abari bo akavuga ibyerekeranye n'imvura uko icyo gihe byari bimeze. Ku icyo gihe par exemple mu mwaka w'1924 ku imvura itaguye neza, yaguye ari nkeya, izuba ryabaye ryinshi. Bakerekana muri rusange ukuntu ahantu mu kwezi kwa mbere, kuva mu kwezi kwa 12 bakavuga ngo kuko bara bafite nkuko ngo hariho za karengera mu Rwanda byerekeranye n'ibipimo by'igenagihe, kuva mu kwezi kwa mbere amamilimetre y'imvura yaguye, ibintu nk'ibyo. Ubona ko ushaka kumenya uko byari bimeze, imibare irahari. Hanyuma bakavuga n'ibyerekeranye n'isuku rusange y'abanyarwanda n'abarundi. Hanyuma binabyo wahagarika video ukabisoma nta kibazo, cyangwa se ukajya kuri blog yanjye. Voilà, nagira ngo mbereke rero ko uko abazungu babonaga abanyarwanda icyo gihe. Baravuga ngo kubyerekeranye n'abantu bapfuye mu mwaka w'1924, bavuga ko hari abantu 51 bapfuye kubera malaria mu Rwanda no mu Burundi, 46 Burundi, 4 bishwe n'umuriro mwinshi, 11 bicwa na macinya, 24 bicwa n'indwara zitandukanye. Hanyuma bakavuga ku byerekeranye n'isuku. Ngiye kubisoma mu Gifaransa. La situation générale dans l'ensemble du Rwanda au Burundi a été satisfaisante, en ce sens qu'il n'y a eu en 1924 aucune épidémie. Toutefois, si l'on considère les statistiques des diverses maladies qui affectent les populations indigènes, l'on arrive à la conclusion que le niveau sanitaire moyen est médiocre et que ces populations sont loin de former une race résistante. Hano baravuga ngo bagereje mu mwaka w'1924 bavuga ko nta cyorezo cyabaye mu Rwanda n'u Burundi, ariko bakavuga ngo iyo barebye imibaruramibare ngo basanga mbese abanyarwanda n'abarundi atari abantu bakomeye, ari abantu mbese badafite ubuzima bukomeye. Hano wakomeza bakavuga ngo le service de l'hygiène a pu relever un développement exagéré des plaies et ulcères phagédémiques
qui présente 3185 cas nouveaux sur 37 657 consultations. La fréquence de ces affections est déterminée en partie par le peu de vigueur de la population, en partie par ses habitudes de malpropreté. avuga mbese ko abanyarwanda basanze ari abafite ibisebe ku mibiri n'ibiki byose bakavuga ko abantu bafite akamenyero ko kugira umwanda ari abanyamwanda. Muri make abanyarwanda n'abarundi ari abanyamwanda cyane. C'est à ces habitudes qu'il faut également attribuer le grand nombre de cas de gale, bya shishikara, de dermatose diverses. Iyi raporo rwose n'ikigega cy'amakuru nkaba mbinginga rwose ngo mbakangurira kwa mwayisoma mukareba uburyo bavuga abarwaye imitezi, abarwaye indwara zose abantu bagiye kwivuza ku maposite, n'uburyo babonaga abanyarwanda icyo gihe uko bari bateye, n'ibindi abagiye kwivuza haba mu bitaro bya Busumbura, haba Gitega, haba Rumonge, bagateranya mu Rwanda, bakaba bagiye mu bitaro, bagiye hanyuma ikindi hano naho bavuga ku byerekeranye n'ibyerekeranye n'amadini, bakavuga amadini ya gikristu, bakavuga umubare w'insengero, bakavuga umubare w'abadiventiste, bavuga ko abadiventiste bari muri za misiyoni za Gitwe na Gitwa, bakavuga n'umubare w'abantu bahari. Bagera ku idini rya Kisilamu bakavuga ko abayisilamu bagenda biyongera cyane, kuko turi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri na gatanu. Hanyuma bakavuga ko mu Rwanda no mu Burundi hari amashuri abiri ya Korowani, amashuri 5 yongeye abaswahili, hari abarimu 7 bitari mwarimu n'abanyeshuri 87. Kigali umusigiti waho ukaba winjirwamo n'abantu 95 b'abaswahili n'abana 26 barimo abantu 4 cyangwa 5 baturuka mu Buhinde. Hanyuma ikindi cy'ingenzi iyo bavuga ku byerekeye n'amashuri bavuga ngo le programme des écoles primaires a été exposé dans le rapport de 1921. Ces écoles sont principalement destinées à la formation des fils de chefs, des clercs et des secrétaires indigènes. Iki nacyo muri raporo y'Ababiligi bavuga ngo amashuri yafunguwe muri iyo myaka yose ya primaire yagenewe gusa abana b'abatware n'abana b'abakozi, abana b'abakozi b'abazungu, ko nta wundi muntu yakandagiramo muri make. Iyi raporo rubwo muzayisome. Ikindi berekana ni ukwerekana uburyo abantu berekana muri amashuri, bakavuga muri mashuri ya misiyoni ya Gatolika, bavuga ko mu Rwanda hari abanyeshuri gusa muri primaire 198, i Burundi 150, muri mashuri ya misiyo z'abaporoso abanyeshuri 9 gusa. Sinzi niba ntibeshye. Voilà, nombre d'écoles ni umubare w'amashuri, ntabwo umubare w'abanyeshuri. Ko mu Rwanda hari amashuri 198 ya Kiliziya Gatolika, mu Burundi hari amashuri 150 ya Kiliziya Gatolika. Hanyuma abaporoso bari bafite amashuri 9 mu Rwanda, bari bafite amashuri 9 haba mu Rwanda n'i Burundi hiteranije. Hanyuma abadiventiste 21, amashuri 20, les écoles d'émission adventiste 21 haba mu Rwanda mu Rwanda. Amashuri yose bayateranye rero akaba ari amashuri agera kuri 402 mu Rwanda no mu Burundi. Hanyuma hakaza amashuri yisumbuye. Amashuri yisumbuye murebe uko byanditse, bavuga ngo hari ishuri ry'abafasha b'abaganga ryagenewe abanyarwanda n'abarundi, ariyo les indigents, asuvuga abirabura muri rusange. Hari ishuri rimwe rifite abanyeshuri 13 gusa.
hanyuma hakaba ishuri ry'abatutsi i Nyanza, niko babyita l'école des batutsi ya Nyanza, ngo ishuri rimwe ari rimwe rya Strida, nuko ko hajyagamo abatutsi gusa. Hanyuma hakaba n'ishuri ry'aba abana b'abashefu naryo ryari Muramvya mu Burundi. Hanyuma hakaba na seminari ntoya y'i Kabgayi, hakabamo na seminari nkuru y'i Kabgayi, bandika ngo ni Kabgayi, bakavuga umubare w'abarimu bahari n'umubare w'abanyeshuri babaga bari muri ayo mashuri mu 1924. Berekana rero ni n'amalaboratoire na za mission zigeranye n'ibintu bijyanye na science. Hanyuma bagenda bavuga n'imihanda, nk'ubu bavuga ko byerekeranye n'amabarizo, bakavuga byerekeranye n'indi mihanda bagenda bakora ahantu hose. Iyi raporo nimuyisoma muzasangamo ibintu byinshi bitandukanye. Ahangaha niho bavuga abantu baheka abandi, bavuga ngo le nombre total de porteurs s'est élevé à 64 375. Le recrutement est aisé à sauf à Bujumbura, de l'entreprise diverses absorbe une bonne partie de la main-d'œuvre disponible. Le prix du portage généralement de 0,60 centimes par jour pour une charge de 25 kg. Le gouvernement a mis à laisser l'emploi de charrettes à braille de traction. Ibintu byo guheka abandi cyangwa se by'ubwikorezi ku mutwe, bavuga ko abantu bahekaga ku cyo gihe tubicane ko abantu bose abo bashefu n'abatware n'abazungu bagendaga bahetsweho n'imizigo yabo no mu mijyi n'ibyo abantu bakoraga. Bavuga ko abantu bose mu Rwanda no mu Burundi bakoraga uwo murimo bari hafi 65,000, bakaba barahembwaga amasantime cyangwa se 60 ye mu ifaranga ry'Ububirigi, ibice 60 by'ifaranga ry'Ububirigi ku mutwaro w'ibiro 25. Ibiro 25 ibiro byinshi cyane, mu gihe bavuga ko abantu b'Abanyarwanda ngo bari bafite amagara makeya. Gusoma iyi raporo ni ibintu rwose nifuriza buri muntu wese, cyane cyane kiboneka. Mubona ko baravuga no kubyerekeranye n'amapiniyeri ya za kawa, izahinzwe, aho zahinzwe, ndetse n'itabi, n'amapera, bakavuga ku byerekeranye n'ubworozi, bakavuga ku byerekeranye n'ibyerekeranye n'inka, n'umubare w'inka zari zihari ko zanganaga. Ikintu cyantangaje ni uko bavuga ko indwara y'uburenge yacitse mu Rwanda no mu Burundi kubera nyine ibikorwa by'abaganga b'amatungo. Ariko bavuga ko muri rusange mu Rwanda no mu Burundi ibarura ry'inka ryarakozwe, bari baribeshya, hanyuma bakavuga ko ryaba bigera ku nka zigera ku gice cya miliyoni. Mwibuke ko bavuze ko Abanyarwanda babaruwe bari hafi n'igice cya miliyoni, umva ko habaga nabwo n'inka nyinshi. Bakavuga ubwoko bw'inka zari ko ari byo bita zebu, zifite amahembe maremare, hakaba n'izindi zitagira amahembe. Ni ukuvuga ariko bakanavuga ko ari inka zitagira umukamo, ari inka zidafite umusaruro muremure. Ibyo nabyo muzabyisomera. Hanyuma wakomeza bakavuga ibyerekeranye no kuboha n'ibiki byose byagiye bikorwa n'amashuri. Hanyuma bakavuga ibyerekeranye n'ubucuruzi mpuzamahanga, uko berekana ubucuruzi bunyura za Kigoma, za Kigali, ibintu nk'ibyo byose. Harimo bakerekana n'abakozi umushahara bahembwa ifaranga rimwe ku munsi cyangwa se ifaranga rimwe n'amasantime 25. Bakerekana byerekeranye n'amafaranga, bavuga ko habayeho
ikibazo cy'ubukungu mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri na kane, kohereza ibintu mu mahanga, bavuga koherezwa ibishyimbo, amashaza, ibigori, ifu y'ibigori, ifu y'imyumbati n'ibindi. Hanyuma bakerekana n'ibitumizwa mu mahanga rero nk'ibyerekeye amata, aho bituruka mu Bubiligi, mu gihugu cya Espagne, mu Bufaransa, mu Butaliyani n'ahandi, ibindi bihugu by'i Burayi cyangwa se muri za Tanzania n'ahandi. Bavuga kuri buri kintu cyose kereka kitabaye, baha raporo. Hanyuma bakerekana ibyagiye bitumiza mu mahanga, byaba inzoga, byaba amasaro, n'aho bituruka, byaba ibikorwa by'ubwubatsi, n'aho bituruka, n'amafaranga byatwaye kuri buri kintu cyose. Bakerekana n'ibyerekeye mu buhinzi, bakerekana ikindi bavuze nuko ibyerekeranye n'ubucakara. Ariko ubucakara buvugwa hano ni ubucakara bumwe bwo gucuruza abantu. Kubwo bucakara bwaciwe n'itegeko ryo ku itariki 28 mu kwezi kwa gatatu 1923. Nuvuga ko icyo gihe muri rusange nta banyarwanda cyangwa se abarundi bari bakigurishwa ku isoko mpuzamahanga ry'abacakara, n'ubwo ubucakara bwari bwaraciwe kera. Ku byerekeranye n'intwaro bakavuga ibyerekeranye n'uburezi, bakavuga ibyerekeranye n'ubuzima, bakavuga muri iyi raporo. Ndabinginze rwose muzayisome mwitonze. Hanyuma bakavuga nk'hano mesures prises pour assurer le bien-être moral, social et matériel des indigènes. Le degré de développement du Rwanda-Burundi paraîtra peut-être peu avancé si on compare ce territoire à certaines colonies voisines, mais les résultats acquis feront l'objet d'une appréciation beaucoup plus favorable si l'on songe qu'il y a 8 ans à peine, le Rwanda et le Burundi étaient une réserve indigène où le supplice du PAL était encore pratiqué, où des guerres intestines sévissaient périodiquement et où l'occupation du sol n'était consentie aux indigènes que dans des conditions les plus précaires. Sous l'influence de l'administration belge, le fonctionnement des institutions indigènes se dégage de plus en plus de tout arbitraire. Une action répressive énergique continue, dirigée contre les coutumes barbares, comme celle qui fait de la vengeance un droit, a habitué les indigènes à un plus grand respect de la vie humaine et leur assurer plus de sécurité. Les prestations coutumières ont été réduites et stabilisées et les droits d'occupation des autochtones de leurs terres ont été consolidés. Iyi nteruro irakomeye cyane, uvuga ko abanyarwanda n'abarundi bari nk'inyamaswa, ko kwihorera byari biri mu muco wabo, ko nta muntu agera uburenganzira ku butaka bwe, ko ariko kuva ababirigi batangira kuyobora batangiye kwigisha abanyarwanda n'abarundi kubaha ubuzima no kugabanya imico mibi ituma abantu batagira uburenganzira ku butaka bwabo n'ibindi. Nimubisoma muzabyumvira ku bwanyu. Hano baragenda berekana amafaranga yagiye atangwa. Hano baravuga ku ndwara zituruka ku mibonano mpuzabitsina n'aho zituruka, n'umubare w'abazirwaye bazi. Hanyuma bakagenda bavuga ahantu hose bitewe n'ibitaro, bitewe hanyuma rero barangiza raporo yabo berekana amakarita, berekana icyo nashaka kubereka kwa kugira ngo mbatere inyota. Hanyuma iyi raporo muyishakishe haba mu mabiko y'inyandiko z'umuryango w'abibumbye cyangwa se
muyishakishe muyishakire kuri blog yanjye nkaba ambashimiye rero amasomo meza.